Ubu ikigaro uri muri ituma munzu ubu wasubira ko kubita ituma munzu sat ni tuma munzu he Ubu nganje nashora gukodesha inzu zinimo mawesi ni tuma inyoma mike kare mamba barera Eh sayo gize ku mwanga ufite inzu irimo dushana toilette Aske Irimo dushana toilette uza amafaranga yishorwa ibihumbi 170 Ah tana no mukire Ubu se ndabifite Ah balance ya nyamwe ngo iriho 300 Ubwo wasubira kubita mu cyaro None bari 300 ndabyishyura inzu ntahere kunya munzu The Ben na Melody rero bangiye bakozanya. Ubibonye te bose urabakunda. Njewe buriya nkunda umuntu uvuga ngo hano nange narakosheje. Eh reka nsaba imbabazi. Ah nubwo abantu bavuga ngo gusaba imbabazi ngo ni ubugwari ntago gusaba imbabazi ari ubugwari. Gusaba imbabazi usaba imbabazi ari uko ubona wa muntu wamukoshereje ari wowe biturutseho kandi muzaguma guhura. Yego. Eh rero yisubize inyuma ukavuga ngo mbabarira wa wundi nawe ajya guhimba imbabazi kandi ye kuvuga ngo kaje kunsaba imbabazi ase nk'ukwishima hejuru agwimbabazi z'ukuri ye kugwimbabazi zitari ariko ngo yasanze ngo arimo gukina PlayStation ubwo sagasuzugura tugasanga urimo gukina umuntu no mwakire harababuze batiba no kumusuzugura none kakaje nya nimba kari kakirimo guys kakaje nya nyine ka kandi kari gahari kicyo bapfa niba kari kakirimo yagombaga kumusuzugura Umuziki ngo ni ubonani urawikorera rero. None se nukuri hari ukuntu abantu bavandimwe badakuye kumvikana. Basabye ubwumvikane mu muziki cyangwa nimba wabananiye mwicara hasi mwikorera. Rwose nimumbihereza umuziki. Je ndumufana wanyu niba mugiye kuzana amatiko mu muziki mugaterangwa n'abagore mugaterangwa n'amafaranga. Bravo. Bare ko se bafana ba nyune mutubuhereza. Umuziki koko The Ben yakora ubuzaza ukore ushobore none se bakora uwo mbonye napfa kujamba mu kibuga ariko icyo mbasabye n'ubwumvikane mu muziki batakumvikana bakicara hasi nge nka wikorera melodi rero ko yamuvuzeho nibyo bizagenda bite ko yavuze kuri melodi kandi ukamufana inde amuvuzeho The Ben eh mushiki wa cya The Ben yamuvuzeho iki yamubwiye ati rwose wihanganira kubabaje atari ko tugomba kusubukura ibiganiro njyewe The Ben
ntacyo muvugaho de ben yibutse ko yagize gute yakosheje asubira inyuma asaba umuvandimwe imbabazi yego abantu bafata ngo kusaba umuntu imbabazi ngo nubugwari ngo bawisuzuguye ariko ntago gusaba imbabazi ari ubugwari gusaba imbabazi ni ikimenyetso kikugeza muri wa munezero wo wa muvandimwe wawe mwabanaga ariko iyo gumye kwishyira hejuru kamwereka ko ntaho muhuriye nakwereka ko ntaho mugize mute muhuriye kandi abantu baba muri show bizimwe cyangwa se mu kibuga kimwe nimugahangane kuko mba mufitaho muzahuri tubwira uburyo rero uzakubita abantu bavuga nabi melody none se nukuri ku imana pe nange ndu umukobwa buryo uje kwitangaza makuru gafata umuntu w'umugabo byeye kabiruka bango afite ibikoma mu mutwe ntabwo bibari byiza afazari wandi ushobora kwivuga igihe wagize umujinya nayo barakubwira ngo nabwenge ubufite ngo ibyo ukora ngo nubize babandi barabimbwira ariko ngiye fafa niyo wazi ukambwira ngo ntabwenge mfite ibyo birakureba igikuru nuko nzaba nariye cyangwa se muri bya bindi nakoze ari cyo nakuyemo nunarya ni wawe none gukora ikiganduro kuvanga umuntu w'umugabo afite ibikoma mu mutwe beshi ntago ariko babyumva nabi nk'abafana be muri rusange nkange vava nzumva yuko wavuze nabi kandi undi muntu wahandi wese azumva ko wavuze nabi wenda nawe nuza gusubiza amaso nyuma uvuga atari kore nagize umujinyi ati yewe ati nzamusaba imbabazi nkuko kwandre ubwo rero nyine ntago bibari byiza gufata umuntu w'umugabo ngo itumu tukira ku karumpanda kuri iki ariko wa mugani Bruce Melody nani ndirimba herutse Na de bine ai rucat în ina pamera. O am gândit muzicii nu vă nani rău icore. Când le vorim la sorinde din bauri mus. Nina iar am azi bisari hands. Aza am rangubi antrenor gigi. Gigi hook. Ei. Guro iar am mocan de cazi araja cu un ari cu un ce uite am asa bine nu cum fi cana. Bata cum fi can. Nu va tu vei de muzici. Nu aves. Nu e nu unde. Nu mă ucori la bafana cu acolo să busi curai bu. Nu e nu wabo. Nuwa banyarwanda bose harakaririmbo abantu biwacu bakunda ngo twatoye twatsinze mu mudugudu na muturere ntidukina ubwo rero ahubwo gira vuba batema kandi eh batema kandi none namatora y'amaregere ni umuziki kumuhanzi ni umunezero w'iki w'abaturage w'abaturage cyangwa se w'abanyarwanda cyabafana muri busanzwe niba badashoboye kutanga baguha kandi ku Imana niba badashoboye kutanga bakajya birirwa bapfa ubusa bapfa bagore n'amafaranga rero nikorera umuziki Mugana wa mukecuru wo mu Musanze ati nabatumye indirimbo zo kuririmbira president babyabananiye mwegero ngenzikore Amaye ariko akoranye indirimbo na Kifoy wowe nawe n'indirimba neza Umve mana n'ukuri ku Imana rwose nta marushanwa hari n'imba ririmba neza na Musanze mwimihanda ntago namutanze avuga ngo kwa kurushaho byanze bikunze rero urumva ko ari mukuru kuri njewe avuga ko kurusha kuririmba harandushanye none se ko na Musanze kwimihanda amenyereye Arabizi agira n'amakipe buriya eh ntago ari mugenzi wawe Ariko hari n'abavuga ngo mwese muririmba nabi Iyo turimbye nabi subuvuga ko turimba nabi n'ukuri ku Imana neza kubwira ngo nyishyura n'ukanyishyura kandi umbe ungiriye neza ntiwakongera kundeba na subscribe yawe sinyisha eh Dore ko nakubwira nabi none abantu bagukunda Oya wa wundi uri burebe ko naririmbye nabi narebe wa wundi waririmbye neza ngo arimbye nabagire gute amureke nabo haraba mukunda Ubwo nago henda henda rero. Yewe wapi? Amahe. Wo uzumva kukeneye kunkora subscribe uzayireke. Uzayikora zayikore. Imana imuheke umugisha. Mbona no wana gushimira ministri w'iki w'urubyiruko. Yitwa ngo iki? Kuri usebya yuko nta kintu tuba dufite. Ariko nta utakora ibyiza. Eh, nta utakora ibyiza ahubwo nuko ibishoro bibura. Wa mu yitwa ngo iki? Yitwa ndera ko numva nibagiwe amazina yiwe na yibagiwe ndaza kuyibuka mukanya nyababwire ariko nta utamuzi yaragupostinze ati iki yarakoze samu yamwohereje irandirimbo hari ukuntu nk'umuyobozi umwereza nk'indirimbo niba ngo ari kuri Toyota niba ari hehe baye mwohereje nge simbizi nizo mboga zabo nazo ngo bayimwohereje hehe kuri Toyota bari Toyota ubwo rero njewe barambwira ati yayibonye hari umwereza nana bifungura cyaka gucama yego cyane ariko undi rero imana izamu umugisha nkuko ariyo mazina yiwe okay none se vava iyi ndirimbo wakoze na Lucky Fire igitekerezo cyaturutse cyo kuyikora njewe Sandrine anjanye yo agiye kumukoresha ikiganiro sumuzi Sandrine ku gasaro yego tugeze yo rero arambwira ngo ashaka ko tuzakora niki indirimbo ndamubwira se mwebwe muririmbe sinkunda Njewe ndimwe ndakoriza amatora bizagenda gute harakati nta kibazo tuzakora ni iki y'amatora njewe ntago njya nsaba umuntu ukora bari kuyayinsabye ndayimu na amafaranga wamwishyuje wapi eh wayimuhereye ubuntu
None se mano bantu nyine twagakomoje wari koga ndashya ko gatanga ho ubutumwa. Akahese. Abantu bavuga ko nyine ngo wowe na Lucky Fire muririmba nabi bakongeraho na Super Manager. Ibyo birabareba njewe vava n'intumirwa nkajya kuririmba nkacyura ibihumbi 10. Naririmba nabi naririmba neza mfa kuba nayakoreye je nzasubirayo. Wowe uvuga ko baririmba nabi uhaguruka utahe uve no mwiyo nama. Ugende. Eh. Aho kumbwira ngo ndirimba nabi se namaze mfa kuba nakoreye ibihumbi 10 byanjye nanariye. Igifo no gukora amafaranga. Birandeba wagiye aho bari kurimba soprano nziza se. Wese urimbira hejwe ubundi. Nyine niba yabonyijwe irya bavaririmbe yagiye hari abari kurimba ibyiza aho bari. None se urimbira hejwe. Ndirimba soprano. Eh urimba soprano. Ese wigeze aho muri korali cyane imana warusanze. Umva nayo byirukiyemo yabana nyivamo njya mu rubyiruko. Eh mwagiye. Ngo byirukiyemo yabana bivamo njya mu rubyiruko. Nese ko bitandukaniye nyine hari korari y'abana urimbamo kimara kubatezwa hakaba n'indi y'urubyiruko nese abana b'imyaka 12 15 baba bangana n'ab'imyaka 18 cyangwa 20 oya nano zomeze n'amabera ye hari korari y'urubyiruko akaba na korari iki y'abana y'abana niho rero waje gukora imano yawe vava tv show ni youtube yindi wakoze yahindi ndi se byagenze gute yahindi ndira hari nayo ariko ah manager ayireba gaho emi wa undi twakuranya kayireba ho mbona ari iyo Yesu muzikwikoresha vava nzikwikoresha se Sam ntagwa hari Sam uniwe manager wawe Sam arahara arahabaye nimbyira amahirwe uracho no yambere kamfasha nkishyura moni bihumbi by'300 yego kuko nago nshobora kugira manager usankore ndirimbo mu mwaka umwe uwo manager rwose ayo manager nagakenewe None subwo ngiye amafaranga yinjye byurabije. Kana we muherezi 300 byiwe. Nindangiza ngume nkoreshe iriya ya Vava TV show. Iriya ya Vava TV show. Bivuga ngo ufite ideni uwo witanuza. Bumvikanye ko tuzagabana icyo yasize kuri cyano. Ariko kuko ndi umunyamahoro njye we Vava. Kugira ngo ntandukane nawe ngomba gufata cyano ya mbere nkayitanga bampa 500 bampa 100 ngahe. Ubiri ku isoko. Nkaguha bya bihumbi bya 300 nka kuva niki? Ideni. Ideni nkasigara ni managinga byazanyobera nkasubiriyo naturutse ntago mpayobewe. Ubu kanukanye ubiri ku isoko. Iri ku isoko ahubwo mukanya ndaza kuza ku guhura n'abagomba kuyishyura. Muti nibyanga ndasubira mu rugo. Cyane. Ariko ntawe nahemukiye. Ntago asubira mu cyaro. Ndimo ndaguhemuka. Ntago asubira mu cyaro. Ndimo ndaguhemuka ngo mvuge ngo yicara ngo ni yange ngo we manager ngo nta kintu uravuga ngo kuko ngo amasezerano twagiranye kwa noteri ngo atari kwavuga. No. Ye yo numvisha utekanye. Naguma nkakena ariko. Uri amahoro. Nta muntu ufite ibyo. Nta muvu munyiruka. Ubu ikigaro uri muri ituma munzu. Ubu wasubira ku biti. Ni ituma munzu se ni ituma munzu he. Ubu nganje nashobora gukodesha inzu zirimo mawesi. Nituma inyuma mu gikari mamba barera. Eh, sa yugize ku mwanga ufite inzu irimo dushara toilette. Aske. Irimo dushara toilette uza amafaranga yishyurwa ibihumbi 170. Ah, sa nono mukire. Ubu se ndabifite. Ah, balance yawe namwe ngo iriho nyumbi 300. Umbe mu ya 500. Ubwo wasubira ku biti mu cyaro. None bari 300 ndabyishyura inzu ntahere kunya mu nzu. Hari kwa 10 karakwera. Eh. Ndajya nyishyura inzu ntagahene ntarukwa ntahire kunyamira akomiro ni imbunja ubwo wasura ku biti mu cyaro kubera iki nuko ujya mu rutoki aba hari umuharo rujyayo agenda ijoro ryose umuritsi itoroshe utajya ukarorera no mu mvura ahubwo kwitwikira inkoko sawumva imvura ngo ni umunyana nkoko ayiwe ukagenda witwikira inkoko ukaminuka mu rutoki ninjoro ariko uransetsa wowe uzikomusetsa ari bihumbi 100 ari bihumbi 100 nasuka bikodesha inzu irimo toyi yo mu nzu ukaza cyurike uwa munzu ya 50 umve namba mbona ari meshi uzajya muri chambrete se asuva kuko kuna amafaranga cyane nuko ujya ira mu bihuru muri barinye bakaguhereza umunigo n'injerofone bakayikwaka ese muri barinye se oya ntuyiremera nakaza jya muri barinye he nuko ngo bakwambura fone muri barinye se aracyabaho nibahashenye arahandi haniraza mu cyumba tema ahamakeye yeah ngo hizo za ven eh okay ari kwa uyirebye nabugatanga utwe telefone ari giye bayikwaka da nimigeri bakayigutira ari gukunda amafaranga cyokora ariko se bari hehe amafaranga umugabo uzagushaka yandi rero make yubona iyo ugiye kuyajera nabi nuhandi uburanita ikizagusubiza hehe aho waturutse uzi gutaje unakoresha imisatsi ari remera nari hanganye ndashinyiriza ndavuga ninzajya mpaba Nicyo ribumbi bitambira. Uziko nimisatsi wayogosha utaje udefiriza. Urayogosha nyine kubera iki? Ubona se amafaranga yo kudefiriza, ukabona amafaranga yo kurya, ukabona yo kwishyura inzu y'abandi, ukabona nayo gukora indirimbo.
haba harimo gufura mu mutwe no gutera gakanda. Eh uracyatera kanda. Umusirimu w'Ikigali defiriza. None se umusirimu ni udatera kanda? Defiriza ashiraho imisatsi ufite amafaranga vava. Asigaye atera na karuje no karuje. Nanjye Imana nimfashe kangirira neza nzajya ndefiriza. Ase vava ubu ngufite nk'amafaranga n'iki kuri konti? Ari hese amafaranga? Ntayo. Nyine wogeranye tubutse. Aho mushakire biraka nyine nge nkora ndeko ko mbona amafaranga. Eh mubukwe. Uje gusohora abageni. Wowe narakifayo bwa abageni nimwabarizaho kubasetsa. Bakariranye. Sibyo byiza. None se vava. Akanuko kwisiga no nakaruje bwo bya. Yo no kaje gute none. Kanuko kwisiga karuje nyine ugenda usirimuka wahura nabashuti bawe. Watangiye uvuga ngo ngiye ngo ndakanatirere. Ati uje wisiga. Eh. Usu n'ugishi tugasanga wakanyunguse. Ukakanyungu tarirebe. Nese uko kakaruje ko kurumva wabutishe utishe umuta. Ukatarura se ukamize wabe. Umwe ngo akugura ngagafite barambwe ngo ukunda gafite ngo nakaburushete. Nyine ukamize wabe kiko katarura ko ruje tarura wabe. Ukongera hakandi. Ubuse mwe ko muri abasore yo mwahuye n'abakobwa banyu mutereta babigisize ntago mu basoma. Oya bisiga tunuza twatuvuta. Cyane. None wosigoshira akaruje. Ubu wanyine bazagira ngo wabaye inuzi. Barabizi barasirimutse nabo barabizi ndasukirwa avuga ngo ninjije niterambere. Usona mukecuru arabizi uko wisiga akaruje. Barabizi nyene yabiyoberwa se. Eh. Ahubwo nawe ningira amahirwe nkagira uko nkora ubukwe nzamujyana bamukorere kameka. Kagira inkuru rero. Ugiye gukora n'ubukwe. Ugiye gukora ubukwe. Sigaye mbona basiga abapudere abakecuru agapudere ukabona basa neza. Nawe rero ati simeranwa nakugahinda. Ubwo rero nzamusigisha gapuderi nawe. Uva. Wari wasomanaho. Umva simbikunda. Eh ariko byabaye. Ntabwo ari ibintu byanje. Eh ndabyanga wenda nko kwitama hari ukuntu uhura nk'umukobwa mushuti wawe akagusuhuza ukumva aragusomye nko kwitama. Ariko nago ubizi se ujya kumva aragusomye. Ese umuntu ugusuhuza gutunguye ubusi ko ari bugusome? Mese na musoro akagukumva. Kumva aragusomye reka ntawe. Genda byanga kubi. Nzi umuntu mukunana mubanye mute. Inde dukundana se? Na mukunzi ufite? Nawe. Baragutinya kubera amafaranga ufite uri n'umustar. Ari hese amafaranga ariko amafaranga muvuga ari hehe? Akaba bigiye wahere kuri imihanda. Kandi hari je mama uri kunyifuriza imigisha yawe. Igiye wahere kuri imihanda nabareyira. Nahere kuri imihanda. Amafaranga cyagiye wabonye. Ubu ngubu wakora ibihumbi 10 ejo akakorera ibindi 10 akishyura yanzu ya 50 ayo amafaranga arasigara. Nese ubwo ngo ngukorera inzu gusa. Umva nta amafaranga mfite. Telefone hinduranya buri munsi. Ariko nzayabona. Telefone hinduranya buri munsi. Nta telefone ibihumbi ijana wowe wayibura. Ah, ubuse ndayifite. Iyo kugura ibihumbi ijana. Ubuse ndayifite. Mbabarira. Ariko bavura ganye. Usaba Imana yawe nawe izayiguhe n'izayikwima. Nyuma yo gusura indirimbo barakurikira hehe. Harakurikiraho iyindi ndirimbo. Joyeuse ko mutarakorana. Joyeuse rero naherutse mubwira ngo tuzakorane indirimbo nkumva ari kubyanga. Eh yakwimye korambo. Yakuciye amazi. Naho neretswe. Ntago njya kwirirwa niruka ku muntu ngo dukorane indirimbo. Yakuciye amazi. Ayikora njenyine. Yakuciye amazi nguririmba nabi. Indirimbo z'inkundo. Njye ndirimbo z'inkundo nzi. Ariko nk'impamvu no kuririmba nabi niyo mpamvu Joyeuse yakwimye korambo. Yashoboka wenda ubwo ngubwo. Wowe nawe sobona indirimba neza. Ndabizi se. Ashobora nagushaka kureba umuntu kamenya kwasi kuririmba. Joyeuse sindi umufana we. Icyambere. Kuki wamwatse korabo? Kandi mugani wawe Riva njyewe sinzivuga ibibi ibyiza bihashe. Yego. Yee. Ubwo rero niyumva ashaka ko dukora korabo tuzayikora. Niyumva atabishaka asabyihore ni ku burenganzira bwe. Kuki wamwatse korabo uvuga ko utamufana? Nyine nayo imwatse kugira ngo tube twakorana indirimbo ndeye kugira views zishumbuje. Eh bivuze ko ubu ngo arakurusha FM. Kurenza izo mba nakoze. Bivuze ko kurusha FM rero. Namushakaga ho views nta kindi namushakaga. Urumva ariko kumwemera? Gihe rero yumva yuko tutazayikorana nzakora yanjye. Urumva ko kwe kumwemera ariko tabihakana ntigeza byemera. Urumva kumwemera ni wone warumushaka. Na bagti? Eh. Bagita mwemera ko azamukorera indirimbo nawe. Ngiyo yanyemera yigeze kure sinzi gahunda za Joyeuse. Ariko nyine bavuga ko kumwemera views akurusha. Nyine numvaga twakorana indirimbo kugira ngo ndeye ko hari views zakiyongera zishobora no kutiyongera. Ese nyarudindiri w'umwakorana. Nukupima amahirwe. Niko vuga. Nyarudindiri arimba indirimbo z'Imana ntabwo ajya arimba indirimbo z'amatora nyarudindiri. Ese kandi nawe aho urusenga nawe ubwiriza. Ese nyine aririmba z'Imana ningira ku z'Imana nzamutumira zikuririmba nyarudindiri. Yarambwiye ngo aranagukunda. Umwana mwiza cyane. Yavamo n'umugabo mwiza. Yavamo umugabo mwiza ariko washaka umuzungu.
Hey. Nago amwemera. Ndagira ngo umukobwa wese w'umunyarwanda yamwemeranya Rudendi. Nawe Nese umuzungu banazamubona? Ndabizi se. Bitandeba nibyo ngibyo ncunganwa n'icyo ndararira. Nkacunganwa n'amafaranga y'inzu y'abandi nkacunganwa n'ubwizigame bwanje. Njyewe vava niwakirukumbira ngo ku ruhande ngo bimeze bite ngo ku ruhande mu biki ngo bari abantu ngo ko mbana bakundana. Ibyo birabareba. Muri ejo heza uburimo. Cyane. Uzigama ngahe ku munsi. Njyewe vava ntago ibindi njya mbirebaho ncunganwa n'icyo ndarya. Nkacunganwa n'inzu y'abandi ngo batansohoramo. Nkacunganwa n'ubwizigame bwanje. Uzigama ngahe ku munsi. Ayo nabonye niyo nzigama. Nko ku mwaka ushobora kuzigama amafaranga niki? Umva ayo nabonye ubushobozi bwanjye nibwo nzigama. Ese wa mugore mwatukanaga mwaje kwiyunga? Ubuhe se kwa ntanamuzi. Wa mugore wagututse. Ngiye buriya mugore simuzi sirifuza no kumumenya. Azongera kuza kuntukira mama. Ni ukuri kw'Imana nitaye no kuri ribu azongera kumbwira ngo mbwira amahere muri ke munyo nareba nabi ngiyewe natansatura umutwe nza umusatura ngiyewe. Buriya ntimukajya mushaka kuza kujijisha abantu hano. Pastor Claude icyo gihe yahanwa
nimba yaramusabye ngo basambane ntago bivuze ngo aze kubivuga kuri tangaza makuru je ubwo rero baje bamenya amabanga bagiranye hanze bamenye n'ibyo bakuye kuzana kuri YouTube nso mukari vava ibintu byose wamugana wowe wabivuga nese wabivuga kuri waryama n'umuntu kaza kubivuga pasta kurode hari abantu benshi bavuga ngo ni umukozi w'Imana kuki yaterese Pasta Mutesi. Pasta Mutesi afite igikundiro ni namwiza. None higiye amavuta y'Imana kuvuya winjiye muri kamera muntu kumutereta ntakosa rigize gute yewe rihashye. Eh amavuta yabavuyeho? None se giye pasteri yavuyeho imbaraga z'Imana yavuyeho amavuta yinjiye mu mubira gatereta. Ubwo wavuga yuko ari imbaraga z'Imana ziba zikimuriho. Nari cyo nshaka kumvikanisha nuko igiye bageze mu mubiri giye bagiye gusabana akaba yabimubwira. Ntabwo ari ngombwa ngo babandi bayobora bamenye ibyabo ese muri kumwe wenda n'urugero muri gusomana ntago ari ngombwa ngo mwizerwa wanyu uwa mwigisha ijambo ry'Imana abone ko mugize mute muri gusomana cyangwa se abone ko mwasohokanye rero bakwiye kwitwararika nibura umukozi w'Imana ugashaka umugabo wawe umwe ibintu byo vanga runaka ni mwiza ni mwiza iyo wamaze kurahira wabaye pastor burya uba winjiye mu zindi mbaraga kandi uba winjiye mu nshingano z'iki z'ukuri Yero ugomba kunyurwa n'umugore wawe w'abakobwa beza ukabareka cyangwa se ugahitamo ntukeza abami babiri ukamenya ubaye umuntu usanzwe ukajya utereta abakobwa beza ariko wowe wimikwa ukaba pastor ugifitira ari usajya utereta bizera bawe amagambo b'amagambo mu itorero amazimwe b'amazimwe ku mbuga nkoranyambaga nk'uko kose kubera kwitwara nabi bari gukina mu kibuga batazi Ese papa Oye ubona biraha bintu bikwiye ku bantu nka Claude none by'umwareka afite umugore. Nyine Pastor Brigitte we bambe Pastor Mutesi yagize umushinya. We ashaka kumvikanisha ko yamukatiye cyangwa se yamwanza atana mwemera. Ariko cyagihe babantu bo hanze bo bazabiremariraho. Babifate nk'ukuri. Babyuririre. Imwe bazanavuga ati byarabaye none ari kubihakana. Usanga bagiye kugushinza ibintu utakoze. Njyewe icyo mvuga ndavuga ngo bakwiye kugira gute. Kubirekera mu mabanga yabo bye kuza hanze no mwitore. Okay, n'utse vava muri iyi minsi ubona imihanda ubona bimeze bite? Eh, kuri iyi mihanda nyine ubisaba ngo witwararike DJ Buriyare ni wigeze kuvanga mana uzampa imbaraga zo kubana n'indyarya zawe wahemye. Iyo urebye nabi nyine hazamo ubwo buryarya cyangwa se hakazamo bakugendaho bakagutukuta n'abazi. Ye gusigi kuri nuko wirebera ukavuga ngo reka nkora iki kiganiro ngirwo ne kugira uwo nibasira ne kugira uwo nikoma kandi ntacyo dupfa ariko nekeza ko ra mugore kwiye kumushaka mu gasabane imbabazi ikarangira uriya namusaba imbabazi ngewe nta mbabazi namusaba kandi nawe ngo aramututse ngewe nta mbabazi namusaba kuko ntago nigeze mwiyenzaho niwe wanyiyenjeshe no ngo ubona ari gukwiye kugusaba imbabazi nta mbabazi za nkeneye azazisaba Imana yihiwe Namba bazize nkeneye. Akavugira inzika nawe. Nta nzika mfite. Ariko nundi munsi wose naho ari n'ukuri ku Imana ngiye ni wangira kumvugira umubyeyi. Ngende bucura nkunda mama makuru. Ebamutse atadukunda mama makuru. Akangira kwandukira ku mubyeyi n'ukuri twaserera. Muhuye mwarwana babafunga. Numva ibyo kumfunga sinabyitaho. Kubera umujinya niki. Duhuye kwangira akasubiramo biriya bitutse. Yigeze kuvuga ngo nareshya nawe ari uko mpagaze ku ntebe. Ya ntebe tuzahura nyitwaje. Sasanga nyihagaze kandi kuburi muremure vuba nka bamugufi ntabwo abanyarwanda baburi imvura ngo yibahe abanyarwanda babuze imvura urayibaha uburebure bwawe nta kintu bukumariye nanjye ubugufi bwanjye ndabuzi nzi ko ndi mugufi aho kuba ubinyibutsa kandi ukabinyibutsa mu bitutsi tuzumvikana ngo bazahura afite intebe yagarareho nareshya nawe mpagaze ku ntebe se hari igihe tuzahura ya ntebe noneho nyihagaze we wayitwaje ukamuha ibyo ugasanga tureshya agomba ushobora kubona uko woroshye muri showbiz ugatangira kugenda ku muntu ngo mwareshya ahagaze ku ntebe urumva bya biganiro ntago biranezeza abantu ye kubafana banje ku ruhande rumwe bazamwohereza message zibitutse nanjye nimbibona ntago bizanezeza ye kuburi muremure ni byiza unine kuba ari mugufi ya ni byiza ariko mwe kujya musuzugurana nkubwira umuntu ngo ni mugufi yasiga uba wariremye bro akano ka bro ariko karimo karagukoma cyane ntago bari uba wariremye nawe yari kuba muremure ukureshya uko ngo kuza gutukana nguri muremure ntago abanyarwanda babuze imvuru yiba Ako fasika nawe ukiri umujinya cyane ugatukana cyane
Onomaze iminsi bari kunyuzamo. Tukaba yansembuye. Onomaze iminsi bavuga ati vava. Abana ari kunyujije. No muri karitsiye nuyeho hari gihe abasirikari kwa kundi baba bari ku mutekano ninjoro. Eh patrol. Nkabanagiye wenda kwa mukecuru hari umukecuru ushiti yanje njya gutira sekuru. Eh yo agiye mu cyano. Oya ari zemera. Njya kumutira gasekuru akibirungo afite agasekuru gatoya. Mano anahagera nkasanga wenda arimo arahata nk'ibirayi cyangwa imyumba. Kubwo nyina atuye ahantu ku muhanda tu n'abasirikari bakanyuraho ati mwerewe ubwo nyina nice ndebaruguru ati yego ate se ati mwaduhaye kubiryo tuti ni muze tubaye bakabarage nti wibeshyure ngaho ngaho niburu kudukinisha noneho sasa nubwo kugiye wadukinishaga none nakwanga sanga n'abasirikari nuko nawo mukate ati rero bakunda kunyurana n'abapolisi bakamvugisha ntiregana nagize ngo ntibacyaka noneho bakavuga ngo ariko ubwo ngo kwavuga nka dori mbogo ati dori mbogo rero ati nimbari wagira namahane ariko dori mbogo ngusigaye uryanga ku bacyaka nyine n'abahungu batuye aho muri karitsi eh bandi babashonje je babandi ho yacyaka ntago ari umushonje n'umusokirite ahubwo abakunda gutwaza abantu ibintu None se vava aho kantu warushyizemo nako kubwo ngo ugira amahane nyine babazi yuko ngo vava agira amahane kandi ngewe vava keretse usembuye dore mboga ngo wararyanze ariko utansembuye vava ngo ube wantukira mama ube wamvuga ntawe uri umwana mwiza ntari bipe ndabizi pe ariko ninsanga uri kuntuka no kuri sinzaseka nta nubwo nzishima dore mboga ngo usigaye uryanze nzakira umujinyi dore mboga ntago ari zina ryanjye ira n'indirimbo nitwa vava Gwose mana yo mwejuru bagira. Gwa muno ari kwise mwari musimbutse. Waheze. Muno kwise dore imbogo ngo tireka. Baje ba. Bo dore imbogo niso. Nitwa Valentina rwose mbasabye imbabazi. Eh. Wo cyuryanga rya kugiza umustari. Ryangiza umustari ariko siko nitwa. Iriya ni ndirimbo nyuma yaho hari zindi nyinshi. Eh. Eh. Ariko niyo yahitinze n'eso zindi barazize. Hoya. Sinzingu bintu baherutse kuza kwandika mu midugudu nuko ngo abantu bakajya bandika amazina hanyuma ngo baza kubwira umuyobozi w'umurenge ngo dore uyu niwe nyina wa dore imbogo ngo yitwa nde ngo tumwandike dore imbogo ati ntago ari izina ati yitwa nde ati amazina ye yo kundanga muntu nayahe ati ni Valentine ubwo rero kuba ugera mu buyobozi bakaba bavuga ati iryo si izina nawe rero ubugomba kugira gute kumenyekanisha amazina yawe kiriya bari igihangano ntago bari yo amazina yacu Nisi vwa yu mwusu anon? Nisi chufuga wa jezeho? Ntacho mfuga na jezeho. Ariko kandi. Ntago nongera kuvuga ko nkiri uko nari ndi. Ubuzima bwarahindutse muri make. Burya iyo wagize amahirwe ukabona agakoma mu gitondo n'umugati. Saa sita ukagirirwa amahirwe yo gufata igisate cy'ikirayi. Ntago uba ugisa nka wa wundi wirirwa ahinga saa munani zagera akajya mu mubande gukura ibijumba akaza kubirya saa moya z'ijoro. Biba bitandukanye na cya gihe wari rwese amadongo. Ubanza koza ibyo. Hagiye so uri mu kazi ko mu rugo nabwo igikomora kibona. Kikomora kibona nibyo kurya sasa tukabibona. Uyu munsi ubuzima ubayemo butandukaniye n'ubuzima wari muntu wakoraga akazi ko mu rugo. Ubuzima mbayemo amafaranga nakoreraga ku kwezi nyakorera ku munsi. Urumva rero ntago nabigerera. Ku kwezi wakoraga ngahe? Ku kwezi nakoraga 2020. None ubikorera ku munsi. Abantu bakubwira rero amafaranga bava. Ntago rero. 2600 ku kwezi. Ese nyabona buri munsi rije nshora kuyabona ku wa mbere no ku wa kane. Ayinza akabarabonetse. Ayinza akabarabonetse. Mu rugo heruka yo ryari? Mu rugo kuri 2022 z'ukwa kabiri nari ndi yo neje wundi kuri 2022 z'ukwa n'umunani z'ukwa gatatu nzajyayo. Eh uzajyayo. Uzabugiye mu bikize. Amazi iminsi hari kubera ubukwe muri famiye yacu mu baturanye. Nuko bantu mira rero nabanagize amahirwe yo kubona 2010 by'intwererano nkajyayo. Uzabuge ko gusoma. Nagerayo nahura nabandi nabo babufite nabati vava natwuzaze. Barakwishyura ariko. Nuko ubwo rero kandi nkubwira ko ari famiye n'abaturanye uzajya kwishyuza umuturanye. Ariko wa mugana. Nese njye kunyishyuza ndi umuturanye. Umva nzakwishyuza wari umukire. Zambwire mama. Nushyira. Ndarenga. Nushyira uzambwire nze. Uzabuge n'inkingirwa. Nago uzanye uzasusora umugeni. Uzambwire nyine. Nago ndabona umukunzi. N'umubona nyine turategereje uzambwire. Urose n'unanga. Nawe n'unanga uzambwire. Ni gutanga Sanjarika ntago aririmba ari umugore nzabuzwa n'iki kuririmba. Ajya umugabo ajya ushobora kunda n'umugabo akaguhindura. Akampindura akambuza wa nkuru umugati se. Kawe tugivuga gake. Yoroshe mu nzu nyine nati maje umugati akawuma. Aririmba. Iyi mihanda imaze kugusaza. Nangira kiyorosa we kuvuga nzi yorosa nceshe kanyina nzanire uwo mugati nyina wunsangishe mu nzu. Iyi mihanda imaze ngo kugusaza. Kwa se nzaba ntawo nabonye ne gusohoka. Ariko wa. Niko musetsa.
suko se. Ubumva uzakora uko ryari se? Umva igiye nzabonera amafaranga nzabukora. Ese ubuko na amafaranga n'abantu bajya babana bakenye. None se wakora ubuko ugatumiza abantu bakirirwa batanywe bakirirwa batari? Bagatwerera cyangwa ugatumiza abakire. Kandi njye bimara nibunkorera izamfasha umuntu uzahagera wese azarya nawe. Ese ubuko bazanywa amafanta cyangwa ninzoka? Bazanywa ikigage n'umutobe. Oya. None se wacu dukora amafanta. Ikigage ubwo se kigari? Ikigari ari kigage cyaba? Na amafaranga atangazo babyumve. Tanga itangazo babyumve. Na amafaranga mfite yo gukorera ubuko ikigari. Uzabukorera hehe? Ukora mu cyaro bagomba kunkumutobe n'iki? Ni kigage. Naka mitsingi wapi? Mitsingi zivuye mu badivese. Eh, uri mu badivese? Kusaro kagusenga. Muzaza munwe mutobe abashuti banje n'ababyeyi banje ni habari fanta nke muzaza gukoze. Yese za tofe zo zizaba zagiye. Za tofe zizo ya nyine zizaba zihari. Ubwo nizo nyama. Uheruka ku rusengero? Kugira duteka ari kutunyama twiza nta kintu badutwa. Uheruka ku rusengero se? Kandi sho bundi ariho urusengero rwacu ariho nyine uwo musore yakingiriye. Uwa divaniste? Eh, numvaga nkumbuye ku rusengero rwacu ko. Ese abadivaniste bamwe kigaje ko bamwe ubushera? Bamwe uruyama nyine. Eh? Uruyama. Banguru yama rukoze nk'ikigage rukoze mu masindisha ruha runyagwa na ruko. Sembeze. Je wagiye mu cyaro. Nagoranywa se. Umva sindi ukunda kubera igifu. Ni kondere metode. Murero mukazungerera ngo ukenda kwitwa. Hari ikigage kiba kirimo umusande n'intuza n'umusembo. Ni imbeteze. Warati ngo gatawu dudubiza amagambo ni imindirimbo z'igitabo. Urimbiza igitabo, urimbiza amatora ahubwo. Nimbiza amatora. Ayo rageze mu rugomba nahanishije no mama. Nsokera mu nzu. Mana yanjye ati nsokera mu nzu ronanga. Murarimba aha haba umuriro. Nese burimo kuririmba. Hakabaye muri abahanzi namwe. Mwazatuzaniye umuriro ntariko twumvikane. Perezida bahaya amatara murayagurishije. None mukumbuza uburenganzira mwanjye. Ubwo uzatorera hehe ikigare cy'Inyamasheke? Inyamasheke. Ni uzajya gutorera? Mama yarabizi. Ubwo uzanabaririmbe? Babiye samu kwa gompa guhamagara meya akamubwira ko tuzaza mu matora Inyamasheke wacu. Twayagususurutsa baturage. Ni ukuvuga ngo ubwo ngo gukina. Sobise wabari buvuge n'umufuko. Ariko ntabwo yemerewe gutora. Ubwo matora uzabaririmbira? Uzaririmba. Ndese ubwo uzaririmba indirimbo zinga simwe amatora ufite? Ninza baye ebyiri bakemera cyangwa eshatu cyangwa enye ntaribi. Ntabwo uzabishyuza? Ese urumva neza tuburira tike wowe. Eh, akavamaga niyo ajya gutyo gusa. Ntabwo rero ukunda kubona amafaranga. Ntabwo neza tuburira tike ntabwo ari menshi ariko ntabwo azatuburira tike. Uzanyibuka umwandira akanyenyeri. Iyi meya natatuha tike vise meya azayiduha. Mbose muravugana? Samu niwe uvugana nabo. Hey, Samu niwe manager wawe? Manager wanjye wa cano ni Samu. Waretse nanjye nka kumanajinga. Kajya ahantu umbwiye. Banza ungurire imodokari. Ngaho. Hanyuma ujye kundefirizare ya mu mugi. Ngaho unyumvire. Unshakire na permis na provisoire. Niba utabifite. Ushaka abo manager. Samu se warabifite? None se kwa manajinga cano. Ese ubu ndakugura imodoka nanjye ngenzi birenze. Ese cyano ndayimpa ayimfashe mu buryo bwo kwa prodinga kuko njyewe ibintu byo kwa prodinga ibintu byo kugira gute ntago mbizi. We rero niwe ubisobanukiwe. No kuyikora niwe uba wayikoze ndagenda nkicara uruhande rwo nkamubwira nti kora gutya kora gutya. Ariko wende ikintu kiriho wenda ntago turibuze gutina kujya tukureke. Ariko nabona ibihumbi 200 nawe akamenya. Arabigwa se. Iyo mbonye ibihumbi 200 nawe abagomba kubimenya kuko abayankoreye Mugasaranganya. Gihe nabibona nawe yabimenya kuko aba yabaye intwari. Ejo bundi uricara rero baravuga ngo watangiye kujya wambara ngo imenure ngo wambaye mini. Eh, hari ukuntu uba wifitiye agakanzu kawe ukunda ko mubwana wakambara. Kanakwegereye byongere ubwo bajya wambara za rumbi. Kurira kuri moto ukabona ni kagufi. Ibiro byose biri hanze. Kugira nk'agasharupe nk'agakenyera cyangwa se nk'akambara ndi mu baragututse baravuga ngo dore imboga ngo nakovafa ngo bande bantutse se ako kakanzano ari ukambaye hehe kuri yacano nibuka izina ryayo barareba ntago bindeba njewe vava wantu kutantuka mba nakoreye amafaranga 10,000 cyangwa 20,000 mbafite icyo nagiye kuyakemuza ibiri kubera inyuma ntago biba bindeba wase kutaseka watukana utatukana gutangiye guta indangagaciro ngo ari umukobwa mwiza ngo wubaha vava ntago nzareka kwisiga puderi ngo utavuka. Sinzareka kwambara kugakanzu kanje nagakunze ngo utavuga. Uwo namwaragurika n'uzasanga ndi gusambana n'umugabo. Ngo nacyambara iki mana yanjye. Reka dusoze njye kwirebera basamu bubambuze. Ndumva dusoza. Mama nizi ndangaciro yaguhaye. Ubuse mama indangaciro mpa ko ari nyinshi ubona. Uheruka mu rugo ugiye kugaruka i Kigali yakubwiye ngo. Ah, mu bintu ahora ambwira niyamerekeje. Arambwira ati ujye wifata neza.
kuburi Kigali ugira amahirwe yo kwigurira inka cyangwa se uri kwigurira ihene yawe ukaza kuza utwite byakudindiza ya ibyo ni byo bintu ahorambira iteka ryose yamirekeje kandi akambira ngo Imana igendane nawe kandi guha umugisha ukoresha ubwo buryo mudatwitaza nta buryo nkoresha ngo ntatwita nta mugabo ngira nzatwita nimushaka turirimbireho karimbo twisoreze akai karimbo so kandi kagezweho none siri ya imaze byumweru ngira ngo hafi bitatu hari zindi njacyo ahubwo abantu bitege iyo tugiye gusora ejo cyangwa se nko kuwa kane kuwa gatanu gutyo turirimbireho nyine cyangwa umuhogo wabe iri gucyura iki ikigaje kisha umuhogo nana ni we ntago ndarya ikigaje cyahunize kigaje se wagikura inanga nana bigaje byiza umusunga arya ngo cyakire umusunga umva ntambara gafite inzara iri kunyerera umubiri wose nditahiye banambose Ndarebira gute mamara. Bambuza abantu barategereje. Akuzima barahinduka mu cyaro n'ubajya kugeza iki gihe utarari ku mara kibazo. He, kuburi guhinga se? Kuburi guhinga uri mu murima. Ye, ukarya nyine utashye tu. Cyase mukabijyana mu ndobo. Eh, mu ndobo. Eh. Usura cyaje guhinga. Kubera iki se ntahinga? Akarima k'igikoni. Ariko cyo ndi kwihuta wenda mfite icyo kiraka na Kigali ntacyo mfite sinahinga. Bamara sepfa. Bwo akoze kutuganiriza rero. Ugira ibe byiza? Yee. Ari kintu bwira abantu se? Umva ntacyo bakore subscribe kuri Fafa TV show. Okay, bakore subscribe. Subscribe. Eh, abantu batazi no kubivuga ukanumva. Abantu babazi kugiye uko tu. Bande se batazi kubivuga. Abantu babazi kugiye uko tu. Babasebye. Na kaze kama. Baba santire rero umunsi mwiza. Merci. Sawa sawa, mwakoze cyane kudukurikirana kubana natwe.